Abakozi ba Mpenzi TV mbahaye ikaze, aho muherereye hose mbahaye ikaze. Video y'uyu munsi ni ku myambarire cyangwa se guhora warimbye cyangwa se guhora wambaye neza. Duhere ku myambarire y'abayobozi cyangwa se abantu bakomeye muri iyi si. Turebe uburyo wahora wambaye neza kandi bitakwiciye umwanya wawe cyangwa se bitakwiciye akandi kazi usanzwe ushinzwe ka buri gihe. Naritegereje nsanga abantu bakomeye hafi ya bose muri iyi si bahora bambaye imyenda imwe. Biratangaje cyane, usanga ari abantu bajijutse kandi bafite amafaranga, ubona ntacyo babuze mu by'ukuri. Ibi bikabitekereza ukabyibaza bikakuyobera. Nakoze ubushakashatsi kuri interinete ari nabyo nshaka kubasangiza. Ikibazo cyari kuki abakomeye cyangwa se abantu twavuga ko hari intambwe bateye mu buzima cyangwa se bafite amafaranga usanga bahora bambaye imyenda imwe. Mu by'ukuri hari impamvu yabyo bwite. Usanga nk'urugero urebye nka Barack Obama ahora yambaye kositime y'umukara cyangwa se y'ubururu. Kuki Victoria Beckham ahora yambaye imyenda y'umukara gusa, n'abandi n'izindi ngero nyinshi zitandukanye. Ibi mu by'ukuri usanga ubyibajije, usanga byakuyobera ukibaza impamvu zabyo. Abantu bahora bambaye mu by'ukuri imyenda imwe, ku bantu bahora bambaye imyenda imwe buri gihe, usanga ari abantu bazi ko inganda zikora imyenda zihora zihindura buri gihe, bazi ko imyenda igezweho ihinduka buri munsi uko bwije uko bukeye. Ugasanga kandi ari abantu mu by'ukuri bajijukiwe kandi bafite amafaranga ntacyo babuze mu by'ukuri. Ibi bishobora kuba bisobanuye ko abantu bakomeye bafite amafaranga batajya bagwa mu mutego wo guhindura garderobe zabo buri munsi, buri kwezi, buri cyumweru, yewe na buri mwaka n'ibindi. Ariko igisubizo kiroroshye. Nka Barack Obama hari icyo yabivuzeho, hari icyo yashubije, ni nabyo nicyo ngiye kubasomera. Yagize ati nambara kositime y'umukara gusa, ati nambara kositime y'umukara cyangwa se y'ubururu gusa kuko mba nshaka kugabanya umubare w'ibyemezo mfata. Sinakwinjira cyane mu gutekereza ku byo ndya, ku byo nambara, kuko mfite byinshi binsaba umwanya kandi nsaba gufata ibyemezo ahandi. Ni ukuvuga ko atabonera umwanya utwo tuntu twose, utwo twemezo dutoya, kuko hari ibyemezo byinshi afite byo gufata kandi bifite akamaro, bimufitiye akamaro kandi bifitiye n'abantu benshi akamaro, kandi agomba kubifata buri munsi. Iki gisubizo cya Barack Obama kimeze nk'icya CEO wa Facebook. CEO wa Facebook nawe ahora yambaye t-shirt y'umukara cyangwa se t-shirt ya gris, nawe yasubije nk'uko Barack Obama yasubije. Ibi bivuze ko baba birinda ibibananiza, two twemezo nk'utwo ngutwo tunaniza gusa kandi ku busa, ntabwo baba bashaka kudutaho igihe cyabo. Hari ababa bashaka gufata utwemezo, buri twemezo twose ugasanga bashaka kudufataho utwemezo, ugasanga rero ni nabo bantu baba barabaswe na stress. Ari nayo mpamvu abantu baba bakomeye muri iyi si usanga banze kwinjira muri utwo twose, gufata utwo twemezo twose tunaniza, utwo twose bakatwihorera bakareba ibyemezo bifitiye akamaro abantu benshi kandi nabo babifatiye akamaro. Mbese ubundi kuki tubyitaho? Ese ubundi biratureba? Aha nashaka kubereka ko imyambaro yanyu cyangwa se garderobe zanyu muziteguye neza bishobora kuborohereza mukajya mwambara neza kandi buri gihe. Mbese ugasanga buri gitondo mudafata umwanya munini muri garderobe zanyu cyangwa se umwanya munini mushakisha imyenda mushaka kwambara. Sinjya mara umwanya munini nshaka umwenda nambara mu gitondo. Byajyaga bimbaho bikajya bimbaho iyo ntatunganyije imyenda yanjye muri garderobe cyangwa se iyo ntatunganyije imyenda yanjye muri weekend. Inama nabagira rero kandi yabafasha yamfashije nanjye kuva nkiri mutoya, ni ugutegura imyenda yawe, ni ugutegura imyenda yanyu buri wa gatandatu cyangwa se buri weekend, kuko hari ababona umwanya wenda ku cyumweru cyangwa se bakawubona ku wa gatandatu.
buri weekend mbese ukamesa imyenda yawe yose, warangiza ukayitera ipasi, ukayizinga neza, imwe ukayishyira kuri portemanto, ijya ku maportemanto, iyindi uyishyire uzinge neza, uyishyire muri garde-robe, ama-t-shirt ukwayo, amashati, amakanzu, amajipo, amapantaro, byose biri ukwabyo, ku buryo niba ugiye gufata umwenda mu gitondo bitakugora. Kandi muri garde-robe yawe niba hari imyenda utagikeneye, imyenda utacyambara, uyikuremo, uyikuremo, usigemo imyenda ukeneye. Hari ukuntu urundi imyenda muri garde-robe hakaba bidakeneye, niyo ukeneye ugasanga birabyigana, niyo washyizemo iteye ugasanga urayikuramo yishifonye. Ibyiza rero nuko uvanamo imyenda udakeneye ukayishyira ahandi hantu muri garde-robe, hakajya imyenda yawe, imyenda ushaka, imyenda watunganyije uzayikenera kenshi, kandi ukayishyiramo iteye neza. Bityo mu gitondo ntuzajya gutera ipasi cyangwa se ngo umare umwanya umuryango wa garde-robe ubaza icyo wambara muri uwo munsi. Hari imyenda ibigendana n'ibintu byinshi, iyo myenda uyifashe ukayitunganya, mbese ni nk'imyenda y'ibanze, ni nk'imyenda y'ibanze muri garde-robe yawe ugomba kuba uyifite muri garde-robe yawe. Imyenda ishobora kujyana, imyenda ushobora kwambarana n'ikintu icyo ari cyo cyose, ugasanga wambaye kandi waberewe. Nanjye nkunda amakote, nkanjye nkunda amakote, nkayambarana n'udusengeri cyangwa se nkayambarana n'udushati dutoya. Rero ufashe nk'imyenda yawe, ni urugero nshaka kubaha, ufashe imyenda yawe ukayishyira muri garde-robe izinze neza, warangiza ugafata ya mabara yawe, amabara hari amabara aba ari, mbese amabara ubona agendana n'imyenda yose, imyenda hafi ya yose. Ufashe nk'amabara nk'imyenda yawe, nk'utu n'udusengeri gutya, n'udusengeri, ugafata n'amashati yawe ukayatera ukayazinga, nk'utu n'udusengeri. Tuvuge nk'isengeri ishobora kujyana n'ikote ry'umweru, ishobora kujyana n'ikote rya gris, ishobora kujyana n'ikote ry'umukara yemwe, ariko ushobora kujyana n'ikote ry'umutuku. Mbese usanga ari amabara ushobora kugendanisha n'ibintu byose. Nk'ubu ufite nk'aka gasengeri, uyu ni umukara, uyu ni umweru, uyu ni ubururu, uyu ni beige, uyu ni umutuku. Mbese ufite nk'amabara yawe, ushobora kuba ufite n'urugero, ukajya nk'ubu ngubu udufite dutunganyije turi muri garde-robe yawe. Uba ufite n'amakote cyangwa se ukundi kuntu ubyambara, ushobora kukambarana, nk'ishobora kuyambarana n'ikote ry'umukara, ry'umweru, ry'umutuku, ushobora kukambarana n'ikote rya gris, ry'umukara, ry'umutuku, ushobora kukambarana n'ikote ry'umukara, ry'umweru. Mbese ugasanga ntibikugoye ujya gutunganya imyenda yawe mu gitondo. Kimwe n'amakote, kimwe no ku makote nayo mu gitondo, amakote yawe wayatunganyije ari muri garde-robe, ushobora nk'iri kote ushobora kuryambaramo aka t-shirt ka gris cyangwa se agashati ka gris cyangwa se k'umutuku cyangwa se k'ubururu. Mbese imyenda yawe wayitunganyije, y'imyenda yawe ukunda wayitunganyije, amabara ukunda wayatunganyije ukayashyira hafi. Mbese iyo myenda ukunda kwambara yose wayitunganyije ukayishyira hafi. Nk'ubu hano niba ukunda kwambaramo aga t-shirt ka bleu cyangwa k'ubururu cyangwa se k'umutuku, usanze ak'ubururu kadahari ushobora kwambaramo ak'umutuku, usanze ak'umutuku kadahari ushobora kwambaramo ak'ubururu, ushatse mbese ugasanga ni imyenda ijyanye. Mbese y'imyenda yawe utunganyije mu by'ukuri, imyenda yawe uyitunganyije muri garde-robe mu by'ukuri, udu-t-shirt turi aho ngaho cyangwa se udushati turi aho twose dutunganyije, duteye ipasi, tugize gute. Iyo ugiye kwambara mu gitondo ushobora gufata ikote runaka ukaryambara n'aga t-shirt runaka cyangwa agasengeri runaka cyangwa agashati runaka. Mu by'ukuri hitamo imyenda yawe ukunda kwambara, ibyo ukunda kwambara ubitunganye byose ubishyire muri garde-robe biteye ipasi. Amakoti yawe ari aho ngaho atunganyije, udu-t-shirt dutunganyije,
byose biri muri garde-robe bimeze neza, mu gitondo ntabwo uzata umwanya wawe ushakisha umwenda wambara, kuko ushobora no mu gitondo gushaka umwenda ugasanga udafuze cyangwa se bimeze nabi. Mu by'ukuri iyo bitunganyije ntabwo bigutesha umwanya mu by'ukuri, kandi wambara umwenda ushaka ugahora wambaye neza. Muri rusange rero, inama ya mbere ngomba kuguha, inama ya mbere ugomba kumenya ni ukufata imyenda yawe, ukagira imyenda yawe y'amabara meza ushaka kandi atunganyije, ukayishyira muri garde-robe. Inama ya kabiri ni ugufata imyenda yawe uko ijyana. Niba ukunda nk'urugero nk'udusengeri tw'umutuku, uba ukwiye kuba ufite ikote ry'umukara cyangwa se ikote ry'umweru, cyangwa se mbese ukambarana n'ibintu ubona bijyanye kandi n'ibindi mbese ubona bijyana, yaba ikanzu, yaba mbese icyo gihe imyenda yawe uko igenda ijyanye neza, ugasanga mu gitondo niba wahisemo kwambara isengeri y'umutuku, irajyana n'agakote nako karatunganyije, byose biri aho ngaho, cyangwa se ipantaro y'umukara, bityo bikagenda bigendana, ugasanga mu gitondo ufashe umwenda wawe bitakugoye, bitagufasha umwanya munini, bitagustressa. Icya gatatu, kuki tugomba gukurikiza ubu buryo bwo gutunganya imyenda yose muri garde-robe, ukayitunganya muri weekend cyangwa se kuwa gatandatu cyangwa se ku cyumweru igihe ubonera umwanya? Icya mbere, bigufasha gucunga neza igihe cyawe mu gitondo. Guta umwanya imbere ya garde-robe wibaza ikintu uza kwambara ntabwo ari byiza, kandi ntuta umwanya wawe ngo ugiye gutera ipasi. Iki gihe ushobora gukoramo ibindi bintu, ushobora kwiteguramo ifunguro rya mu gitondo, ushobora gutegura umwana, ushobora gukora menage mu gitondo, cyangwa se ushobora gukora siporo. Icyo gihe cyose cyongera mu gihe wari usanzwe ufite kuri liste yawe y'ibikorwa. Icya kane noneho, indi nama ya kane nabagira, uzajya uhora wumva utuje muri wowe, mu mubiri wawe. Kubera iki? Kuko uzi neza yuko nta kintu cyawe kijagaraye, ibintu byose bitunganyije, icyo ukeneye cyose ukibona, kandi imyenda yawe iteguye neza, kandi imyenda ukunda. Icya gatanu, kugira imyenda ukunda kandi yibanze muri garde-robe yawe ni iby'ingenzi, kuko bigeraho abantu bakakubona, bakakumenyera mu myenda myiza, muri style runaka, ugasanga mbese ni nka sinyatire yawe, mbese ukumva uzwi nk'ikintu runaka, bakakumenyera kuri umurimbyi, bakakumenyera kuberwa, bakakumenyera ko imyenda yawe imeze neza, iteye ipasi. Kubera iki? Mbese ugasanga ari nka sinyatire yawe. Ibi ni byiza cyane rero, kuko hari naho kumenyera ko wubahiriza igihe. Kubera iki? Ntabwo igihe cyawe wakishe kuva mu gitondo, kuko imyenda yawe iratunganyije, uzi igihe witunganyiriza, uzi igihe urangiza gukaraba, kwisiga, kwimakiya, ubundi ukambara n'imyenda yawe, ntibigutwara umwanya munini cyane ujya gutera ipasi, ujya gushakisha imyenda wambara, kuko iratunganyije iri aho ngaho. Ikindi, turakomeza noneho. Icya gatandatu, kugabanya dépense cyangwa se umwanya umara mu myenda, kugabanya dépense mu myenda. Ibi bivuze iki? Nujya kugura imyenda, uzajya wita ku mabara ukunda, ku myenda ukunda, kuri style ukunda, mbese ukamenya no kureba umwenda ukwiriye, umwenda ukubera, mbese ukamenya guhitamo amabara meza, ugahitamo, uzagura ibihagije kandi bitaguhenze, ku buryo utumva ko mu kwezi nigushira ugomba kujya kugura iyindi myenda, kuko aya mabara waguze wasanze ameze nabi, cyangwa se wasanze bitagukwira, cyangwa se mbese ugasanga ubundi ugomba kugura imyenda ubona ihora iri kuri mode, cyangwa se ihora igezweho buri gihe. Akenshi usanga hari modeli zimwe na zimwe ushobora kwambara uyu mwanya, ugasanga yavuye kuri, mbese ni ikigezweho. Akenshi rero ugomba guhitamo imyenda ubona izamara igihe kinini igezweho.
iyo ufite rero amabara y'imyenda ahagije, amabara mbese ufite imyenda ihagije, ntabwo umara igihe ujya kongera imyenda muri garderobe. Ibyo bikagufasha kudata umwanya wawe buri gihe ushakisha umwenda wawe, kuko imyenda yawe izaba itunganyije kandi ari imyenda ushaka ikubereye, kandi ari imyenda wahisemo ku bwawe. Rero tugarutse ku bintu bya sinyatire, ndashimira cyane Mupenzi e-collection. Mupenzi e-collection nayo ifite sinyatire y'iyi myenda imeze itya, ni sinyatire ya Mupenzi e-collection. Imyenda imeze itya, imyenda muzajya mubona yose nambaye imeze gutya, ni Mupenzi e-collection izaba yayinyambitse. Ushaka rero iyi myenda cyangwa se ushaka kumenya ibindi byinshi kuri Mupenzi e-collection, muzajya kuri Instagram ya Mupenzi e-collection, muzayibonaho kandi myiza cyane. Rero nsoza ikiganiro cy'uyu munsi, ndakwibutsa kujya wita kureba imyenda wambara, bitazajya bituma uta umwanya wawe munini muri garderobe. Ndakwizeza rero ko tuzajya tugumana muri ibi biganiro byose. Niba hari icyo ushaka kunyungura, niba ushaka kumenya ibindi ku myambarire, nabyo unyandikire muri comment, kuko ibi byose nzajya mbibagezaho. Niba rero kandi uri mushya hano, ndagusaba ngo ukore subscribe, kandi ujye uduha na comment, uduhe like, sharing ugeze ku bandi benshi cyane, kugira ngo tuzajye dushobora gufasha abantu benshi cyane banyuranye biturutse kuri mwebwe dufatanyije. Naho utaha rero, bye.